icyo gihe twinyweraga inzoga byo kugura ibibanza ngo ibihumbi 300, ariko uwo bosi wacu yagendaga yama nabi, uko nkeneye akama 10 yakama 20 gutyo, none iyo yampaga gutyo ayasigaraga yarayandikaga. Ubwo Kanyombya yahitaga avuga, kuko bakanyombya nibo babaga bagira bate bandikaga iyo filimi, ngo Nyagahene bajyaga kwa bosi bakandika twigwe bakatuzanira iyita ubyo. Kanyombya yaba ari nko ku kazi akabwita dore bosi amafaranga yampaye ngo nguhe nkuzanye, na Kanyombya tugahita tuyanywera byeri kinye n'ubundi nkora aho mu kabari, muri ako kabari. Kuko Kanyombya yagiraga gutya akanzanira igitabo nkasoma nkagira gute. Kuko Kanyombya uwo mukecuru nakoraga yari inshuti y'umugore wa Kanyombya. Ntabwo ya tuvuye nk'urya ntabwo yaraguheraga rimwe ngo aguhe ibihumbi 300. Yaguhaga, kuko njye ndibuka bwa mbere tuvugana yambwiye ati inzovu ugiye gufata igitabo, kubera ko iki gitabo uzaza ugisoma ubifate mu mutwe, akazi aho usanzwe ukora ugiye kuzaza wigoma rimwe na rimwe ntugakore. Icyo gihe wakoraga iki bundi? Icyo gihe nikoraga ubuyedi, nakoraga ubuyedi. Iriya filime yakozwe hafi umwaka wose yari igizwe n'ibitabo bitatu. Igitabo kimwe bose wacu yaduhaga 300 ku kwezi, 300 igitabo. Nimba iyo twangizaga igitabo ubwo ni nka season. Iriya filime ya kera yari igizwe n'ibice 15. Abasaza nkatwe iyo umukobwa gukoze mu bwanwa mbese ukoramo ukamuhereza ikoreremo. Ni amafaranga agenza vuba, mwahumvise. Natangiye kukubona niga muri primaire ngira ngo nimba ari mu wa mbere, niba nyine igihe umuntu yatangiye kukubonera nicyo gihe televiziyo wenda zari zibonekeye bitewe n'ahantu umuntu yakuriye. Natangiye kukubona ndi umwana muto cyane, none ubu turicaranye hano mu nzi wawe ku myaka ya 51 nzovu ufite ikibanza ahantu ushobora kubaka inzu cyangwa warubatse hubwo. Nta kibanza mfite nge, nzavugisha ukuri simeze nk'abantu birarira bakangwa bafite amazu bafite ibibanza. Nge nta kibanza mfite, nta n'inzu mfite, nta n'imodoka, nta n'imodoka, nta n'igare. Ko ubukire bwa mbere ari ubuzima, ku bukire ngo uragenda muri VWT, uragenda mu modokari, enda hari abastenda bafite amamodokari, enda twebwe ntituyagire, kubera ko urabona impamvu bo baguze mu modoka ni ukuvuga ngo twebwe amashuri ni make dokari. Abo bose cyane ariko mitsutse turasangira Inyamirambo. Undi muntu tutakunda guhuza neza ntibamenya, buri uyu muntu atanywa icupa ntimukunda bamenya ni umwisilamu. Ntabwo ibintu by'utubari ajya akunda kubijyamo cyane, ariko abo bandi ba mitsutsu tuba turi kumwe, mitsutsu yaguze ivatiri n'abasebiri koko bashobora kuba bafite imodoka baguze n'amazu, ariko buriya imigisha buriya si ntabwo twese Imana yaduha ngo ibingane. Ariko nanjye mfite ubuzima ndahumeka, simburara, abana bariga, abamenyera andi amafaranga makeya bakagira bate. Mbone no kuvuga ko wa mukobwa wanjye azajya no mu wa mbere warangije wa gatandatu uzimu yime nanjye ku buryo ejo ni ku itariki 9 uzigaragaza. Abashakiye nda nka urana nimba asabwa inda nk'urugero nk'ibihumbi nka 70 cyangwa 80, sinzamubura inda nka 50 nyina nawe agashyira wanda. Iyo umukobwa gukoze mu bwanwa mbese ukoramo ukamuhereza ikoreremo. Ni amafaranga agenza vuba, mwahumvise. Kandi burya n'abantu bakuze inkumi ziradukunda. Umva iyo ni imfizi itimirirwa, imfizi nzovu, abantu bumve ko mu rugo iwe ni hano kwa Mama Queen. Ubu tuvuge ko ufite umugore wa kabiri muri make. Ngewe naje kumusigariraho. Ariko nanone bitabuza yuko ni wa muntu, kuko ndi umuntu w'umugabo simbana n'umugore, nge nzavugisha ukuri ni wa muntu, hari ibyo mfasha. Utakwifasha? Ntakwifasha. Nge yanguriye n'inkweto, hanyuma igihe yanguriye n'ipantaro. Mama Queen mbese ni wa muntu dusa nk'abahuza. Umubesto n'ubundi. Iyo yumvise polisi ihamagaye iti nzovu yaje gusura Mama Queen. Mama Queen agasohoka, yanasohoka akaza kuko hariya muganira ntabwo murenze iminota ibiri. Wajya mu buzima bwa Mama Queen ntabwo ukijya ku ruhande mu zindi ndangamirwa, cyane cyane nk'uko adahari atuye. Hari indangamirwa nshobora kuzijyamo. Uzijyamo urehehe? Enda nshobora kumva ngo ndayishaka
nkaba najye igikondo ari mwahura we we uje ubona atajya mu bagabo yaranyuzwe yaranyuzwe uramunyura mama queen muza kujya mu gushaka umugabo da iyo mama queen ubu hano ntagari wawe none mama queen ari kwa kabuga eh ari kwa kabuga bangiye turabyuka azanye otineri ngo muyinwe se oya turayinukiriza ayitunukiza ngo umugabo yaragiye kumwica ndamubwi nti ni tineri ubwo ngubwo arongeye isubiza mu nzu ahisubije mu nzu kuko njye bwa ahantu bahise bamamagara ngo nigire njye mu kiganiro yego ariko ndababwiye none muze mu mperekeze mbagura kanoris kukabari uwo Jose na mama queen baramerekeza mbagura Knowless maze kubagura Knowless mbasiga muri ako kabari njye mita nigira mu kiraka ubwo ngubwo hanyuzemo nk'amasaha nk'atatu ngiye kumva numva mama queen arampamagaye ngo urabizi ngo bya bintu ngo Jose yaduhaga ngo twinukirize ngo ngenda bimwambuye avuga ngo agiye ngo kubirugisha abana mbimwambuye tubimenye mu cyo bubura icyo buraza kukibona n'ubutaka bwaratigise tikagenda ahitamenamo iyo tineri bashyiraho umwambi barashije ibizi byo mu cyo birazamuka bibakubita mu maso n'ubutaka buratigise iyo akunda kwirarira nawe mu ndangamirwa usanga ari Sodoma rimwe na rimwe akaba ari n'inyanza ya Kicukiro alright reka mbasuze cyane abakunzi mwese ba Favgaz TV nizakomeze fresh cyane mumeze mute imana ikomeje kubampera umugisha wa muri hirya no hino mumbwire cyangwa nkubasabire yewe rero nitwa Junior umusore wanyu utagira imigozi muhambira kindi kuba kumushusi muweza gaca ndabizi ko impamvu gihumeye kumukabaza muri ukubera imana shimira imana rero yibwira uti warakoze mana kuba kundema no kuba nkihumeka kakanya so twabemereye ko rero tugiye kujya adusura abastari cyane cyane mu gisata cyangwa se mu gice cya filime ubwo mu gisata ni mu rurimi rw'abaturanyi b'abarundi mu gisata cya filime nyarwanda tugenda tubasuraho baba hirya no hino tureba ukuntu babaho ubuzima babaho bw'indani nyirizina kureba umuntu hanyuma nanjye okay abantu bavuga ati Junior agenda yinjira abantu babarebera uko babaho n'ikindi kina tuzamusure nanjye muzaze munsure nta kibazo mfite ahomba nabarangira mukahagera so tuzadusura rero abakinnyi ba filime cyane cyane twahereye mu barigende abantu badanje ubundi bakunda kwita umuntu ngo no muri gende iyo amaze kwita bimana ariko gihari abo mfata nk'abarigende muri bino bintu kandi bakiriho so dusuye nzovu iwe mu rugo live ku buriri bwa Nzovu niho twibereye ubu ngubu Nzovu turagusuhuze kwanza uri yegereza mikoro usuhuza abanyarwanda mbere na mbere ah nange ndasuhuje za abankunda ko atari bake cyane amajyaruguru amajyepfo iburengerazuba niburasirazuba ndetse no muri ibi bihugu duhana imbibi yegereze mikoro neza he ndavuga muri Kongo ndavuga muri Kenya ndavuga Tanzania ndetse naho bita irwota masimbi mwese ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo amen ibi bihugu turaheraho ibi bihugu duhana imbibi ahantu wagiye ujya gusarura amafaranga ukayakura ni he i Burundi amarundi waratamiye amarundi naratamiye usibye ko wazanaga amarundi wagera ku mupaka akagwama amanyarwanda amarundi tugera kuganira ku buzima bwa Nzovu na hano aba turahera hano tugusanze ku buriri bw'iwawe ahurara hano koko muri iminsi ni njye uhari ariko ntabwo nahita ko ari wanjye ijana ku ijana kuko hano hari umudamu nakunze kuvuga cyane mu itangazamakuru nyuma gutandukana n'umugore wanjye hari ndi mugore wabaye nk'inshuti yanjye bamwita mama queen abantu bamaze no kumumenya yego nge ku bantu basanzwe banzi igikondo yego ariko mama queen yagize atya ushaka kwibaza se Nzovu kuri ku rugo rwiwe byagenze none se wasigariye ku rugo umuntu mama queen ubu hano ntagari wawe none mama queen ari kwa kabuga ari kwa kabuga baramu ubu buriri wiceyeho ntagari ubwawe ariko ni nkaho ari ubwanje n'ubusanzwe nza kumusura nkarara ari kubu muri iminsi mari nk'umuntu wamusigariye kuko bamujyanye kwa kabuga bamukimara kumugeza kwa kabuga ahita ampamagara bataramwaka telefoni ngo nzavugenda wake kanaka urufunguzo ubu mbereye ku rugo no kwa gatanu nagiye kumusura ubu wasigariye ku rugo mama queen ubundi se usanzwe ubahe ngembe igikondo ufite iwawe ahantu ba ndahafite ariko nahangaha ni nkaho ari iwanjye kuko mama queen ngiye mufata nk'ari umugore wanjye ako se ubwo se nka bya bindi byayaka usanga adafite ahantu aba Nzovu oya yakamwana ntagagira ahantu aba oya
ya kamwana ariko sinzi ariko numva avuga ngo cyose mukodesheje inzu ngo nabasigaye basejemo afite inzabamo iyegereza mikoroneza hari inzu twagiye twishyurira yakanyishi zigiye zitandukanye ejo wagarukana wa muzaga oya yakamwana arayadamara yanwe ndayigura mu bembe ya FC ntabe yakodesha inzu oya hari giye twazi kodeshaga tukanayishyura akaba harimo nibintu sibyo akamatera araho nibiki byose ariko wagaruka ejo ugasanga yaravuye wabaze randirodi sinza aho yagiye yakamwana akunda kwirarira nawe mu ndangamirwa usanga ari Sodoma rimwe na rimwe akaba ari n'inyanza ya Kicukiro ubu hano nawe ni ku ndangamirwa yawe njye ntabwo namwita indangamirwa ni nk'umugore wanjye nawe ubwo igikondo niho wowe wibera uhafite uburiri bundi butari ubungubu ariko muri iminsi ndi hano uri hano nuwansura hano rwose ni nkaho hano mpita nkaho ari iwanjye ubwo tujye ku mugore wawe umugore wawe yafungiwe iki rero umugore wanjye urumva ariwe mama Queen icyo yaba yarazize urabona uyu muryango wundi uteganye uyu nguyu nawo uri rugu yahangahandi nawo hari habamo indangamirwa bita Jose no Jose ngo ngo yaragiye ngo ahura n'umugabo ngo asanga afite ikintu bita tinetene n'imbuyizi ndayizi uyu muryango wa mama Queen ukurikiyeho uko cyo nabo ari kwa kabuga nayo baramajyananye n'arafunda noneho yambura uwo mugabo tineri kandi uwo mugabo yaragiye kuko asiga ibintu by'amarangi tineri barifata tineri ikoreshwa mu marangi noneho Jose yizana hano iwe mu rugo ngiye icyo gihe kuko mama Queen twari twajyanye igikondo tujya kwinywera agacupa twageze hano nko mu masaha 9 no tugeze hano saa 9 turaryama mu gitondo nka saa 3 uwo Jose aradukomangira adukomangiye turabyuka azanye otineri ngo muyinywe se oya turayinukiriza ayitunukiza ngo umugabo yaragiye kumwica ndamubwiye nti ni tineri ubwo ngubwo arongeye isubiza mu nzu abisubije mu nzu kuko njye bwo ari ahantu bahise bamamagara ngo nigire njye mu kiganiro yego ariko ndababwiye noneho muze mu mperekeze mbagura kanorisi ku kabari uwo Jose na mama Queen baramerekeza mbagura noresi maze kubagura noresi mbasiga muri ako kabari njye mpita nigira mu kiraka ubwo ngubwo hanyuzemo nk'amasaha nk'atatu ngiye kumva numva mama Queen arampamagaye ngo urabizi ngo bya bintu ngo Jose yaduhaga ngo twinukirize ngo ngende abimwambu yavuga ngo agiye ngo kubirugisha abana mbimwambuye tubimenye mu cyobubura icyo buraza kukibona n'ubutaka bwaratigise tikagenda ahitamenamo iyo tineri bashyiraho umwambi barashije ibizi byo mu cyobirazamuka bibakubita mu maso n'ubutaka buratigise iyo ntago yari tineri sinzi ariko ngiye numvaga nuko nyine nanjye numvaga nuko nka tineri nuko nubwo ndamubwiye se washatse ubuyobozi bukaza bukabakiza ntimurwanye mugire mute barakomeza barahangana bigezeho polisi ibiraje kuko babyitaga ngo amarozi polisi iraza irabatwara ibajyana ku kagari ibavana ku kagari iti bajyana kuri polisi ya Ndera bageze kuri polisi ya Ndera baremo rimwe bahita babajyana kwa Kabuga ubwo nuko byagenze ubwo bari kuzira ko bari bafite ibintu byari bwica abantu urumva kubera ko baranarwanye mama Queen yakubise uwo mugore bita Jose none ubwo ngubwo bararwana polisi iraza bose irabajyana ubu bari kuzira amarozi bari kuzira ntabwo ari amarozi ama ubwo bo ukuntu babifata wese babifata babifashe nk'aho ari indaya zasubiranyemo kuko urumva iyo baza kubishyiramo imbaraga ngo ni amarozi baba baragenda imbere ya pariki bakabona ko nkabira babifata nk'aho ari ibintu by'inzererezi cyangwa by'iki ubu bafungiye kwa Kabuga ubundi ni mu nzererezi niko bahita ok noneho ubwo birumvikana ko umugore wawe yarafunzwe aragenda wowe niwe waragarutse uhituza kwibera ahangaha ubwo yahisemo amugara ambwira ati noneho nzovu batujyanye kwa Kabuga noneho wowe ugende hari umumama bita mama nziza ufite abana utuye hano niwe yasigiye urufunguzo naragenda ari umwaka ubwo nkomeza kuba hano ndumva mpamaze nk'ibyumweru nka bitatu afunze iyo umusuye ukagerageza kuvugana wenda n'abo bamufunze baba bakubwira ko icyaha ari ikihe nyirizina ku buryo wizera ko azavamo vuba cyangwa azatinda kuko iyo bamaze kugeramo
Hashira nk'iminsi nk'ibiri Ribi ikajya kubasura. Ribi basuye irababaza ikaba ikasa nk'ibakatire kuko yambwiye ko bari ku mezi atatu. Amezi atatu ashobora gushira bagahita bataha. Ubwo rero tugiye ku kijyanye n'ubuzima bwa Nzovu twihanganishe ko madamu wawe yagize gutya kuri kumwita madamu wawe nubwo abantu bari bazi ngo ni indangamirwa yawe. Oya burya indangamirwa. Niyo ugenda ukagura. Oya shawe ntago tujya tugura vuremo bwo ndaguhera ubuntu Nzovu. Ndamugenera oya ntoya. Nse afite n'amakesi atatu sibye ko muri iminsi tutaranguye afite amakesi atatu namuguriye. Mundi wiye ari hano abacuza n'inzoga. Azicuriza he? Hano abantu baraza bakanywa. Ubu hano inzu muba mumwicuruzamo na byeri. Yoyo banywera aho hanze cyangwa umuntu uzakayifata akayijyana. Ntabwo ari akabari. Ikigaragara ni za nzoga bita. Nizo mwinywera wowe nawe hubwo. Eh nta kibazo. Eh nuko. Ubwo ikijyanye no kuvuga ngo kumugura cyangwa kutamugura. Wowe uyu mugore mubana hano ntago umugura. Ega burya hari ibintu bita kugura. Hari umuntu ushaka kuza akagura nko mu byekindangamirwa mukavugana ituru ukagura ku ituru ugahita ugenda. Ariko ngiye mama ko niyo nje kumureba nza kumureba nkarara cyangwa ahirirwa ngenda yangi imwe ibiri hano akayifura akagira gute. Ubwo urumva rero we ntabwo tuba tuguze rwose. Wenda muha amafaranga agahaha akagira gute. Yajyana yake nk'ubu ndimo kumwishyura ikimina ko hari kimina yagiyemo igikondo aho yabaga bazagabana mu kwa 12 kuri za Noheli hari amafaranga mutangira buri cyumwe urakomeza ukayashyiramo nkayashyiraho ubu ngubu nubwo afunze azagaruka n'ubundi asanga wenda naramutangiye nta gikuba cyacitsiwe mu rugo kuko utayatanze bamushyiraho amande urumva hari amafaranga bagenda bungu kwi utatanze urumva ngebwo naramusigariye ku cyumweru hari amafaranga mutangira ujyanayo ubwo inzu irandirodi nawe nakugeraho nta kibazo nayo nzayatanga y'ukwezi inzu ubu nuko umuntu w'umugabo nyine ugategereza mpaka agarutse wowe uraza hano igihe ushakiye yakeshe akazi ngakorera igikondo zanimiraho bamamagariye ubwo urumva nabwo harimo imvune kuko urumva nimba ngiye igikondo no gutega ya moto y'icyatanu ninjoro bwanini ninjoro nige baguca nka bibiri ariko kemera ukayatanga aho kugira ngo urugo ruraniraho bashobora no kubomora urugi bakamutwarira n'utudukoresho kuko bafite n'ibindi bintu mu cyumba n'ibiki amakesi biki byose ntabwo nabonye ko ari icyumba harimo icyumba ubu nagize ngo ni shamburete oya harimo icyumba inzu nini ni icyumba na saro nuze kuki muryama hano muri saro hano muri saro ngiye impamvu maryama urumva hano icyumba kiri kure ntabwo nazanumva ibyahanga ubwo ahagendeye nibwo utangira kuryama hano ariko ubundi yahari turyama mu cyumba yego ubwo rero uwo Nzovu umugore we wa mbere mama Sandrine harya mwavuze ko ntabyo gusubirana byarangiye burundu mama Sandrine urabona we haracyarimo ibintu hano ko ari bintu arimo kunegeka ngo nindeka amayoga ngo nge ntasanga kandi nge numva ndi umuntu w'umugabo ntakuyoborwa n'umugore agushyiriraho amasaha akavuga ngo nimba isama ngo mbe ndi mu rugo ngo kanye inzoga ngabanye inzoga nzireke cyane ko ari n'umurokore ko ari n'umurokore nkumva nawe arakugora ariko twarabyenge nta biriya mfite abana bane nabo ngabo ntabwo umugore yakomeza kugera gute iyo wabyeyi warabyeyi nta bindi wowe ariko urumva Nzovu kino kibazo gisubize neza Nzovu we warongoye ahandi mama Sandrine nawe ubarongowe nta kibazo wagira si uburenganzira bwibasirwa nawe afite umubiri ibyo biramureba ibyo ko ngerageza kubimubaza akabwita ngewe ibyo bintu sinshobora kubigera nderamo nabyaye ibitsina byombi abagabo aya n'igihe ngenda nkamutuka ntiyari kubona nta bagabo ujya ugira ute oya uzumva uneze biba bikureba akava oya umugore aba ari umugore wawe nawe ni umugore wawe nawe uba waraye hano nigeze kujya kwa Nzovu Nzovu amenya ko nageze magera Nzovu nabimubwiye ngiye kuganira na mama Sandrine Nzovu yaranyije ngo hakira ngo umunyamakuru ngo wimbwa ibyo tubyarangiye ibyo ngibyo ngo mwakire ngo nzira mu rugo kugira rura rugo n'urwawe Nzovu uretse kuba hafite abana gusa oya n'ubundi umubiri nta kuntu nimba nari ntandukanye n'umugore ntago ngewe ntago ndasaza cyane ku buryo
hagomba gushaka undi cyangwa mbe nashaka undi wo kwiyaranza ntago nge nta kandi ndiye komasa ndi namagara mvuge ko ngusanze ahantu mu bagore wumva ukuntu avuga mwamwihorere ntago yakwitaba n'umuntu naweza kugira gutinya reka mbyihorere wanze ko mubwira ko wagiye gusambana abantu gusambana se hari umugore usanze hano ariko we ariko amasandirine nawe mwese uburiri ko njye buri ngiye nta andi mugore uhasanze umusego ndabona rumwe ariko azagaruka kandi uvuze ko munararana buri gihe buri gihe nwe nta kibazo na aranaguha rwose rwose nagaruka nta bima makwini aranywa nange nkamubaza nta kibazo byo nakubashye azaza umukumbuye ntaribi ehe ibyo by'urugo rwanyu tubitambukaho gato twigire ku kijyanye n'ubuzima nyirizina bwa nzovu bwite ku gitike cyane cyane ku kijyanye n'agafaranga ubundi hari abantu babona bavuga kuti umuntu n'umustari bakabona junior ati junior arazwi cyangwa runaka wajeriwe ugasanga ubuzima watekaga kwabamo butandukanye cyane kuko nasebiriko ko yarabivuze batabantu babazi kuri umukire nyamara usanga atari nabyo ubuzima bwa nzovu n'izina afite bisumbana mu buryo bungana iki ubuzima bwawe n'izina ufite Juni nge navuze ko ubukire bwa mbere ari ubuzima kuba uhumeka si kuba ngo ubukire ngo uragenda muri VWT uragenda mu modokari enda hari abastenda bafite amamodoka arinda twebwe ntituyagire kubera ko urabona impamvu bo baguze amamodoka ni ukuvuga ngo twebwe amashuri ni makeya buriya amashuri arafasha bamenye afite imodokari wowe uvuga ngo afite amafaranga ubundi ni amafaranga afite n'imodokari na mitsutsu afite imodokari abo bose cyane ariko mitsutsu we turasangira i Nyamirambo undi muntu tutakunda guhuza neza ntibamenya buriya iyo umuntu atanywa icupa nimukunda bamenya ni umwisilamu ntabwo ibintu by'utubari ajya akunda kubijyamo cyane ariko abo bandi ba mitsutsu tuba turi kumwe mitsutsu yaguze ivatiri n'abasebiri koko bashobora kuba bafite imodoka baguze n'amazu ariko buriya imigisha buriya si ntabwo twese imana yaduha ngo ibingane ariko nanjye mfite ubuzima ndahumeka simburara abana bariga nkabamenyera andi amafaranga makeya bakagira bate mbone no kuvuga ko wa mukobwa wanjye azajya no mu wa mbere warangije wa gatandatu Sandrine agiye kuza kujya muri segonde azi uwa mbere rwose ejo bundi twari turi kumwe ndamubwira nti wowe uzajye kwaka igipapuro kiriho ibikoresho n'amafaranga bayita babyeyi uzi muyime nanjye ku buryo ejo ni ku itariki 9 uzigaragaza he abashakiye inda urana nimba asabwa inda nk'urugero nk'ibihumbi nka 70 cyangwa 80 sinzamubura inda nka 50 nyina nawe agashyiraho andi nawe agashyiraho kuko mwese muri ababyeyi ubwo aho ngaho urumva ko byagenda kose imitekerereze nzovu afite noneho akantu uba utambitsemo ngo kuvanga amahirwe ntabangana ko ndakemera ntabangana ariko reka tujye iby'amamodoka tubyihorere abantu bagiye baraguze bagize bate ufite imyaka ingahe harya 40 oya mfite 50 n'umwe nge senjya ufite imyaka 50 n'umwe imyaka nge kuko nta muntu ndimo kurambagiza ntaki kandi burya n'abantu bakuze inkumi ziradukunda wumva iyo hajemo akantu k'inkumi zikagukunda wumva nta kibazo nta kibazo rwose ubona abantu bakuze muri iyi minsi ntabwo tuba tumeze nk'urubyiruko ndetse urubyiruko warujyaho iki nta kintu tuba dufite twebwe ntacyo ariko abasaza nkatwe iyo umukobwa agukoze mu bwanwa mbese ukoramo ukamuhereza ikoreremo ni amafaranga ajya nzovu mwahumvise natangiye kukubona niga muri primaire ngira ngo nimba ari mu wa mbere nyine igihe umuntu yatangiye kukubonera nicyo gihe televiziyo wenda zari zibonekeye bitewe n'ahantu umuntu yakuriye natangiye kukubona ndi umwana muto cyane none ubu turicaranye hano mu nzu iwawe ku myaka ya 51 nzovu ufite ikibanza ahantu ushobora kubaka inzu cyangwa warubatse hubwo nta kibanza afite nge nzavugisha ukuri simeze nk'abantu birarira bakangu bafite amazu bafite ibibanza nge nta kibanza afite nta n'inzu mfite nta n'imodoka nta n'igare nta kibanza guhera n'inzu harya ubwo mwatangiye gutwika nyirizina muri 2020 junior reka nkubwire kiriya gihe twahembwaga makeya wenda ariko amafaranga yari agifite agaciro ariko urumva nimba iriya filime haranira kuba tuyikora
ira filme yakozwe hafi umwaka wose yari igizwe n'ibitabo bitatu igitabo kimwe bose bacaduhaga 30,000 ku kwezi ubwo 30 igitabo nimba iyo twangizaga igitabo ubwo ni nka season ira filme ya kera yari igizwe n'ibice 15 ira filme ari ndende yamaraga amasaha nk'atatu DVD no yari igizwe n'ibyo bitabo bitatu igitabo kimwe yari amafaranga 30,000 kandi ntabwo ya tuvuye nk'urya ntabwo yaraguheraga rimwe ngo aguhe 30,000 yaguhaga kuko njye ndibuka bwa mbere tuvugana yambwiye ati Inzovu ugiye gufata igitabo kubera ko iki gitabo uzaza ugisoma ubifate mu mutwe akaza usanzwe ukora ugiye kuzaza wigoma rimwe na rimwe ntugakore icyo gihe wakoraga iki bundi akazi igihe nikoraga ubuyedi nakoraga ubuyedi watubwiye kugeza gukoraho n'akazi ko mu rugo nako mu rugo nabanje akazi ko mu rugo bigeze akazi ko mu rugo nkavuyemo nigira mu buyedi watangiye filime uturutse mu kiyede dukoreye filime nakoraga ikiyede ahubwo nyuma filime dutangiye kuyikina kanyombyarano yandangiye akazi ko muri bare nshinzwe no ku n'ibintu by'ibyumba amarumu amaroji kondo hariya ku muhanda ujya kwa Kabuga niho nakoraga filime uzi ukajya uyikina filime nayikinnye n'ubundi nkora aho mu kabari muri ako kabari kuko kanyombya yagiraga gutya akanzanira igitabo nkasoma nkagira gute kuko kanyombya uwo mukecuru nakoraga yari inshuti y'umugore wa kanyombya mbese nibo bandangiye ako kazi tujye kuri filime iharanire kubaho amafaranga uteranyije wayikuyemo ni nkanga paka irangiye urebye iyo filime irangiye byari 2,900 kuko igitoro cya 30,000 ariko uwo bosi wacu yagendaga yama nabi uko nyine akama 10 yakama 20 gutyo none iyo yampaga gutyo ayasigaraga yarayandikaga ubwo kanyombya yahitaga avuga kuko bakanyombya nibo babaga bagira bate bandikaga iyo filime ngo nanyaga hene bajyaga kwa bosi bakandika twegwe bakatuzanira igitabo cyo kanyombya abari nko ku kazi akabwita dore bosi amafaranga yampaye ngo nguhe nkuzanye ngenda kumenya tugahita tuyanywera byeri akaba aracitse byeri icyo gihe yaguraga ngahita nduva yari nko muri 300 za nose zari zitaranaza niyo mpamvu ayo mafaranga mwanyweraga icyo gihe we na kanyombya icyo gihe ngira ngo n'ikibanza cya Senkani cyarabonekaga muri Kigali hamwe ahantu hamwe na hamwe oya kigiye byari bitangiye guhenda kuko ni muri za 2007 byarahendaga ariko ku buryo nkamagana nk'arahantu bita mu gashyekero ntabwo ariko ushobora kuba buri kibanza cya 200 ry'itanu ariko icyo gihe twinyweraga inzoga byo kugura ibibanza ntabwo icyo gihe mwinyweraga inzoga mukigumiraho ngaho mukumva iby'ubutaka ntagahunda ariko nanone uzima mba abantu benshi se bakoraga ibyo bintu twatekerezaga ibihe tuvuyemo bya jenoside twatekereza ibyo bihe twese wamara kugura ikibanza ejo bakagutikura ejo bundi bakagutikura cyangwa ukongera ukirukanka akawinywera icupa n'ubundi ni hahandi mukokesha inyama mukake tukirira washaka no kudama kwaje kwapura icyo gihe nabwo mwakoraga indaya njye nakoraga mu maroji urumva nanyuraga ku mwana nkumva arimo gutaka kuki ntadamaze hari n'igihe umugabo yagendaga akamusiga mu maroge nanjye nkamwegera nkambwe se ko mfite agahumbi waharetse nanjye nkajije ubwo agahita avuga ati hari ikibazo se bigakomeza mumbwira umuntu waguraga indaya 28 yabire ku 2024 ngo bibaho byarakuryohanye ubwo rero urumva icyo gihe wa mugani ariko n'umuntu yabaraga akavuga atari ku bundi uzi ko icyo gihe ubanza hari hakibaho n'intera hamwe ngira ngo ahantu hamwe na hamwe nonese icyo gihe muri za 2007 nonese ntabyo wumvaga ngo abacengezi nibonere imvuzo abacengezi mu bice bya za Buringa muzi ko abacengezi bateraga se muzi ko nacyo gihe ndumva nacyo gihe biciye bari abana b'inyange ntabwo Imana ibahiruka ridashira icyo gihe rero urumva nta kizere aho gufata aho wihuta kandagura ubwiki nyine uravuga uti reka nerere nananywe kumva kagira gutya cyane ukakiyegereza ukavuga uti ni hahandi none rero ubu Nzovu ibibanza biragera muri 20,000,000 umva ko byarangiye kukigura
Ah kukigura aho yaharaho bidahenda uremera ukajya mu nkengero ah z'umujyi wa Kigali we nabwo kandi ngiyewe ntago ndiva namako na isani sanza kigura kuko urumva ndimo kugenda nkura umuntu ashaka kwitese wa naguza ahantu hazahasazira cyangwa nkagiraho siga abana abantu kibazo mfite nanye ngiye kukubaza bari abantu ufite harya abahungu ni bangahe ni batatu aba bahungu rero niba kubaza ibanza uzajya ubabwira ngo oya nta mwana w'ikigihe ukikubaza ikiba na president wa republika arabivuze umurage umurage w'umwana n'amashuri kwiga ubutaka bukaba bw'umubyeyi buba bungana butetse ko nabwo niwaca tuvuka bwa mu gihe cyacu yagiye agurisha hasiga akantu kangana gatise n'undi sinzajya gutura iwacu nange nzashaka miliyoni ebyiri ufite miliyoni ebyiri eshatu ushobora kubona akantu tura ujya mu nkengero hakugeza ubona akabanza ako ni akawe nzovu umuhungu wawe mukuru azaza kubwira ati papa ndashaka akantu nubaka oya ibyo byari bya kera junior reka nkubwire ibyo byari bya kera nta mwana ucyaka umubyeyi umunani umwana ugerageza kugira ngo yige asoze ubundi akiyeranje agashaka akazi cyangwa ushobora no gushaka indi ufite n'ubushobozi wanamufasha akagira akantu akora akagucuruza abona abantu basigaye barangiza bakabura ibyo bakora niyo mpamvu perezida yirirwa avuga ngo mwihangire imirimo ariko umugabane wa so nawe ubukenewe wa papa wawe ku byo yakoze akaguhaho duceya nase ngiye papa yampaye ibihe yampaye ibihe none se ibintu bya papa wawe nawe urabizana no kubana bawe uyu abana nyine abana mfite icyo mbaha wabaha nabaha ntabwo ngiye nakwima abana banjye n'ubundi urabona ndimo kubyina mvamo ejo ndi nzaba nashaje mbe nigendeye usibye ko nanone nge ntabwo ngiye gupfa aka kanyada kuko baca umugani ngo ibere imene ku ruhondo rugisukuma nonese vava ntagize gukeje ubundi akigendera imana imwiruko ridashira igihe icyo gihe cyageze uko waba umeze kose ucaho ntiyapfa afite nka makumyabiri n'ingahe nuva vava nta n'imyaka mirongo itatu yari afite wimushinyagurira ntayo yagejejeho nayo afite nka makumyabiri n'ingahe ndumva nagiye kumushyingura rwose ndumva vava rwose yari uwo muri bibiri kangahe da vava niba yari afite myinshi afite nka makumyabiri n'itanu wenda nine yari afite makumyabiri n'irindwi rero ibyo by'ubuzima aho bugomba kugarukira umurongo n'ubundi umuntu ntajya aharenza isaha igeze ibyo kuba abana utazabaha ibibanza ibyo bazagukora niwe uzabubire n'inzara mbifite nzabibaha tangira ubishakashake nyine igihe nzaba ntabifite nabo bashobora no kwangiza kwiga ugasanga ubwo bakabitereka ahubwo tugurire papa iki unyumvire abana ntibagurire umubyeyi ubutaka ariko ntiwahategerere ariko se buriya bagurira nyina njye ntabwo bangurira buriya nyina bari kumwe na nyina abashyiramo sinzi abakobwa bakunda ba se nka sandina zavuga sandina arankunda ndumva n'ejo twe turi kumwe igikondo hanyuma cyangwa ashaka umugabo ukize usange baranyubakiye ababyeyi mva hano basigaye badutegerereza mubura kuduhereza mukavuga ngo mukanya rero kwari turi kujya ku bijyanye mukanya hari abantu wari uvuze bafite amamodoka nibwa ko binjiye muri iyi game ejo bundi nka mitsutsu si w'umusibe ejo mitsutsu yinjiyemo ejo bundi kuko ndumva mitsutsu ari akantu gatoya agaragaye muri metire nzovu gatoya ngende naho nari ntangiye kumenya kuko icyo gihe mitsutsu yakoraga ikimotari yari umumotari ndabizi akina muri metire nzovu ubwo aratangira nibwo yari atangiye kwinjira mu bintu by'amafilime nyuma yaho atangira gukina yigana shariro biriya bintu nibyo bimutunze rwose byaje ari bifite itandukaniro sasa ntaho nari ngiye kuvuga rero ntago mujya mwegera aba niyu jenereshoni nyine aba bana kuko mututu tuba tumuretseho gatoya tujye kuri kiramani buriya kiramani nawe filime ayimazemo igihe ariko ntago areshya nama si byo ariko kuvuga ngo ngewe ntabwo nzigera ninjira mu muntu ngo mubwire ngo wampaye akazi oya kumubaza tekinike akoresha tekinike yaheze tekinike bakoresha bari abantu harimo amashuri harimo n'amafaranga biriya bintu byo kuvuga ngo ufunguje yitubicano hari icyo bisaba kamera
bisaba machine crediting ibyo byose ngiye ntabyo nzi ahubwo ngize urangiye we icyo nshaka ubwo umwana wanjye kuko agiye gutangira kumenya ubwenge ubwo byaba byiza ubwo ko nazafatanya n'abana banjye bashobora kutabikwemerera bakaba batabikunda oya Sandrine arabikunda ari n'igihe ajyambwe ati papa wa wanjanye mu by'amafilimi wo wasanga zabikunda azabikunda kandi azabikunda ngo atana bikunda kuko bamaze kumenya ubwenge atangiye kumenya kwinjira muri mashini akaba ayizi yana byeditinga yabye icyo gihe nafatanya nawe ngiye twaza dukora akabi mbese aka nk'umuntu mpagarariye nabyo byakunda ibyo ngibyo nari ndimo mvuga byababana iyo generation bafite amafaranga urumva mitsutsuro uri kuvuga ngo iby'amashuri n'amafaranga kandi mitsutsuvuze ko yabijemo aturutse mu kimotari abamotari nta byahatari nyine nayo gukoresha ntibajya bayabura asanzwe fata kiramani we sinzeho yarafuye mu ishuri hari kiramani ntiyaravuye mu ishuri kiramani nange ntago nyazi neza ariko icyo nzi cyo nawe ashobora kuba yarasomye wenda nka secondaire hari akaba yarayitoboye yarayisoje rero yewe nimba ndimo mvuga ngo yaba ari kanyombya yaba ari inzovu yaba ari abanyagahene nta kuntu nubwo muvuga muti bariya n'abana ariko wasanga bakoresha tekinike mwe mutagira tuvuge n'urugero nk'uri ya muzosi wari wahimbyiriye metere inzovu ubona ko ari ikintu gicyacya yarazanye none se mwe ntabwo ukuntu mwaba muvuga muti kuko dusaziye muri bino bintu turaba rijenda ariko nkanjye inzovu nanjye nakere ikindi kintu cyahatari urabona Junior nka bari abantu yubegereye bite nkanje ko mfite izina ahubwo ashaka kukubwira ngo reka dukweshe izina ryawe ngufungurize ngufungurire ntuza YouTube yawe none izazinya ugasanga ushizutse nayo ibayiye inkenwe byabaye kwa kanyo byeje bundi madamu kanyombya nose ntuza wawitina kubivuga no bita ntuza wo w'inyamirambo ntuza bamwita umunyakibungo bamwita izina rye ko ndyibagiye yitwa ikizina mbarumva ntazi kuki bamwita ntuza yagize gutye bunduki n'ibunduki mba numva ngewe nyamara kumva ko kanyombya bimbwiyeho amaze kubimbwiyeho mpita kuko bunduki ndamuhamagara mundu cyavuga atangwa ashwida ngo tubi nica no niyanjye kuko yajyaga duhamagara tukajya gukora ibiganiro ntuzi ko njye wabahembaga nanabategeye YouTube channel niyo YouTube channel yitwaga mukakanyombya nyawe urumva kanyombya yumvaga ko YouTube channel ariye kandi umva yitiriwe iki umugore wa kanyombya ntuza bundu cyahita yigumana da kandi yari imaze kugera kure izina ry'uriya mudamu barikoresha bagakoresha izina rya kanyombya bagakora ibiganiro bihoraho ngo yakoragaho n'ikiganiro ugasanga rimwe na rimwe nta namuhembye kuko kanyombya yumvaga ko tubicana ari yabo baba barayitwaje ubu kanyombya rwose yarihanaguye arihanagura neza yariyakiriye rero nawe ubuvuga uti ushobora kumwegera n'ubundi akakoresha izina ryawe urabona junior abantu bo kuri iki gihe abantu bo kuri iki gihe nta mutima mwiza bakigira nk'uwa kera ashobora kujya gute akahita abwita inzovu reka ngufungurize YouTube channel akayifungura ku izina nzovu nka zangenda nka nayiko cyane akankoresha cyane ubwo nka zashiduka kuko ibintu by'ama YouTube channel nta ashiduka YouTube yarabaye monetize imuhemba cyangwa zashiduka yayigurishe kuko ama YouTube channel muri iminsi anyuma kugurishwa ubwo ugasangiye nkuyeho neza icyo gihe nge abo bantu ntago njya nkunda kubegera gutyo nese ubikemuza kwituriza ukumva ko bizaguma uko kuzakora ikiraka kwa manibuno kwande no kwande nzaza nikora ikiraka kugeza ubwenda simvuze ko YouTube icyo nshaka kwifungura ariko igihe abana banjye kuko barimo kwiga nibo bantu wumva uzizera gusa nzizera umwana burya junior nubwo umwana yakurya niyo yayitwara nubwo yanayitwara iba aba ari umwana wawe kandi umwana wawe burya ntabwo ashobora kukurya kuko amafaranga n'undi muwamuhembwa aba ari nkaye mukayagabana cyangwa mukagira gutya niyo yayatwara yose nubwo yanayatwara cyangwa nubwo wavuga iti y'amafaranga arabishyuriramo inzu baguremo agafuka k'umuceri bagire gute ntarebe ejo bundi twakoze ikiganiro n'uwitwa nyagahene tugaragaza ukuntu n'inkweto aba ari danje kuzibona tugaragaza ukuntu ipantaro itagihinduka ahora mu ipantaro imwe ariko hari abantu muri comment ubusanga bavuga bati aba bagabo iyo babonye amafaranga bigira mu nzoga n'indaya bakumva ko ariho muyashyira abo basubiza ariko reka nkubwire
Njye nyaganye cyonzi nyaganye ntago ajya mu ndaya. Yarabimbwiye nanjye ati sinjya njya muri ibyo bintu. Agize imyaka 38 hafi 40. Nyagahene namubera umuhamya, nyagahene ntajya mu bintu by'ubusambanye, cyo ko ikinanwa ni icupa. Aho si icupa arenza noresi bye cyangwa eshatu. Nese bipfira he kugira ngo gume mu ipantari imwe itagihinduka n'agapira kamwe. Atanamesa. Njye mvuga yuko n'uburozi bwa burimo. Nonese nyagahene nyagahene wabona ahantu hifashije ntabwo bafite n'umukozi ko nashobora kubura n'isabune ahubwo ntanga ngo bafite n'umukozi ngo ubitaho uteka nyagane buriya aratanga nimbwa sambiye saa 3 agasanga ibiryo biri kumeza ariko ko abayinywera agacupa buri abantu bakunda icupa ntibakunda kurya hanyigiye ibiryo agenda agahitira mu gitanda cye akiryamye akazabirya nk'ejo wenda ese urebye nyagahene ikibazo ni iki nta fura nta hindura ipantaro ikibazo nyagahene ni wa muntu ufite bashiki be ntago ntago nyagane yigeze kuvuga ngo yarangije secondaire kuri setandire nyagane zi nubwenge ntago ntashobora kwita nshaka akazi nshaka iki yaravuze ngo umuhaye 200,000 ngo ahita ashaka abakozi umva se nyagane nta kodesha inzu arari wabo ngo nta murimo ashobora gukora niyo wagira ute niyo mvuga ko bira rero nyagahene nibyo bintu yitwaza kuba atagira stress yo kwishyura inzu nta nzu yishyura ni umusore nta byo kurongora ngo bihari ntabwo avuga ngo keneye cyangwa guri sukari kimwe nkatwe nta mwana afite umuriraho ngo akeneye cyo kiro cy'umuceri cyangwa yo minerivare cyangwa amafaranga y'ishuri nyagane agenda yo yibone agacupa ke aragenda kinywera akaryama yabyuka saa 3 yabyuka saa 4 yakurirwa yiryamye aho twebwe turabwe tereka nk'ubu ndemera nkakora urugendo nkavano hano mu nganda ko inganda ziri hano imasoro nkemera nkajya igikondo nkatanga icyo cya 5 cyangwa amafaranga naba ntanayafite nkaba nakoza kwifite ikarita nkajya Kimironko ndagenda nkazamuka nkafata akagari ka 200 kakangeza kwa bana y'inzira ukozaho kuri bisi kuri bisi kangeza Kimironko nagira Kimironko nkafata iy'igikondo ziba zihari bitewe naho ahasigaye ukagenda n'amaguru ari ukugira ngo nyine ubashe kubaho kugira ngo mbeho mbe abana komasane nagira gutya kamamagara ngo nyine amafaranga uteka ugasanga mukubise nk'ibyo 300,000 bine biterwa nayo mfite ayo wabonye sasa tugiye kujya turagaruka kuri ka kantu k'uburangare kabayeho kera ko kudateganya hakiri kare ni iki uhita ubwira abantu bari gukora ubu bakizamuka ni ikihe gihombo kibaho mu kuda abazamuka wenda bo bazamutse mu gihe cyiza natwe muri imisa amafaranga arimo konekaho wabona twebwe zera filimi twakinye za mbere nta YouTube channel yari mu Rwanda nta muntu wari uzi YouTube channel nge na mpamye ko abantu benshi bamenye YouTube channel muri guma mu rugo kuma mu rugo yaje YouTube tuyise bamwe bari bayize ariko bamwe batari bayize kandi nicyo gihe mwazikinaga nuko mu Rwanda tutari bwayimenye ariko n'undi yabaga YouTube channel bije nge mbimenye dukina film bita Maitre Nzovu bavuga ngo barayishya kuma YouTube channel irebwe ariko kera yari ama DVD cyangwa abantu film warazizungurukanye nazicuruje CD koko CD nayigushaga igihumbi 800 icyo gihe nabwo na kuko ndibuka kigena abanaga na mama Sandine twe tumaze gushakana hari gihe na inganda zaze zikiri igikondo twabaga icyo gihe ahantu bita mu gashyekero nabwiraga mama Sandine shyiraho amazi y'ubugari umujyi ukawuka tukazu yazanye nahitaga njya ahantu bita mu gishanga ahantu hari inganda nkakata mu gishanga ninjiraga mu tubari nka 2 nkaba mbonye nk'ibihumbi nka 3 nkahita nsubira mu rugo sede zabaga ari izande se ubundi wabaga waziranga njyewe narazipirata gasha eh naguraga VRG igikombe cyaguraga 800,000 ama VRG hagenda nkazibaninga nkari mu DJ akanshyiraho amafilime ubundi nkagenda nkazikubita mu rugo ngo nimba igikombe nimba nkiguze 800,000 cyuzuye sinaenda sinakiburagamo nk'ibihumbi 35 cyangwa 40 kandi nazimaraga ko njye barankundaga ko narakinaga n'umustari nko mu minsi 3 zabaga zishize tugenda ukarangura izindi umujyi warawukase n'amaguru kabisa kuko mu gucuruza ntutega ntabwo utega nagendaga n'amaguru ugasanga n'akavumbi kandenzeho ubwo ngubwo nibyo mbwiye abarimo kuzamuka ubu
imikoreshereze y'amafaranga tugenda tubona ibyo bihumbi 10 bazamutse mu gihe kiza kera mu gihe cyacu washoboraga guhura n'itangazamakuru ukaba wabakubita ikiganiro cy'ubuntu ahubwo ukumva urishimye ariko ngubu itangazamakuru niryo rikwishyura ubu ngubu kuko nabo itangazamakuru nimba ari ikiganiro ukoze kijya kuri YouTube channel yawe ya wa munyamakuru nkaba namwinjiriza nawe iyo yabaye monetize ni byiza iyo ikiganiro kirebwe kikajya views nawe arazamuka agira icyo akura kigiye nibwo ndimo kuvuga ko abantu bazamutse kigiye inama nabagira bakoze mu gihe kiza kiriho amafaranga bagerageze bazigame cyane cyane nimba ari n'urubyiruko ntibajye mu biyobyabwenge ngo bajye mu icupa bajye mu ndangamirwa babike naho twebwe kiragenda kera amafaranga ari makeya ntacyo yamara natwe muri imisenda kubera ibintu by'ama YouTube channel natwe agafaranga turimo kukabona sibyo kukaba kagenda muri byinshi ibibazo twarabyaye naho urubyiruko ruba rutarabyara yibera muri geto nk'iyo ari umwe yibera muri geto cyangwa aba niwabo hari baba iwabo badakodesha bagerageze gufunguza amabanki iwabo se wa muntu we yabona ibihumbi ijana akaba gitaha iwabo kahita ajya gukodesha vuba vuba akabisoye erega nubwo waba iwanyu burya nubwo uburi umusore wabonye agafaranga ugerageza gufasha ababyeyi nabo mukecuru abategereje ko hari icyo uzana ufata ibyo bihumbi nimba ari 30 wabonye nk'umuceri waragabanutse akagwiti reka mukecuru umugure nka kiro 25 kiri mu nzu kutawukarya ukaryama ukajya ntabwo ibintu byose ubiharira ababyeyi ngo nuko uri umwana iyo ubonye amafaranga ariko nimba ukoreye 50 bika 30 yakiye kuri konti yandi venti endu ugire ukiyakoresha kindi ingaruka mbi wabonye turimo turanagana no ku musozo ingaruka mbi wabonye mu bijyanye no kutabika bikutwo dufaranga duke duke umuntu agenda abona ni izihe nanone ingaruka ahantu zishobora kubera mbi nanone ushobora kurwara warwara ukabura ayo kwivuza ushobora ibyago bibaho ushobora kwitaba imana wakwitaba imana iyo utateganyije ni cya gihe bazavuga ngo umusitari yitabye imana twabuze isanduku reka kuko wenda uba uri umuntu uzwi ugasanga bagukoreye ubuvugizi ugasanga nkawe junior uri umunyamakuru ukabwita inzovu yitabye imana ukajya mu magurupe aba ari uguterateranya ugaterateranya isanduku ikaba irabonetse nawe banshyingura nawe mukagura ariko burya iyo witeganyirije biba byiza nubwo ubufasha bwaza nyuma ariko hari n'icyo ariko isanduku itabuze kuko buriya mvava ngo yitabe imana hari umugabo umwe uvuka i Nyamasheke yagerageje guhamagara arahamagara ababonye kugura isanduku kuko vava yashyinguye mu isanduku nziza yari ifite agaciro nk'2,200 abahamagaye n'umunyamakuru bita umudamu ari nawe ngo wakoresheje ikiganiro cya mbere vava nawe agira icyo amwongerera ibintu bigenda gutyo andi mafaranga akazaza ajya kuri mama vava ku buryo wasanga ari n'utwo yasigaye akoresha ariko burya wariteganyirije ukavuga itenda n'inyongera izenda yanda aza nyuma nazafasha abana nk'agapetroli n'iki agasukari muri iyo minsi babafata mu mugongo ariko hakaba hari icyo uhereyeho ubwo tugana ku musozo inzovu abantu bumve ko mu rugo iwe ni hano kwa mama Queen ubu tuvuge ko ufite umugore wa kabiri muri make oya nanone ntabwo navuga ko hatoya abantu batazavuga ngo inzovu yashatse abagore babiri oya mfite umugore umwe ariwe mama Sandrine uyu bita mama Queen kuko adahari nababwiye ahantu ari transit aho bakunze kwita kwa Kabuga njyewe naje kumusigariraho ariko nanone bitabuza yuko ni wa muntu kuko ndi umuntu w'umugabo simbana n'umugore nge nzavugisha ukuri ni wa muntu hari ibyo afasha utakwifasha ntakwifasha mama Queen rwose mbonereho
hanije yanguriye inkweto hanije yanguriye ipantaro makunyumbye se ni wa muntu dusa nk'abahuza ntabwo ariko navuga ko ari umugore wa kabiri muri ababesto ababesto njye ntabwo nize bisobanuke ababesto ni inshuti magara niba ariko nabyita umu best friend wawe inshuti magara nanone iyo bavuga inshuti magara ni wa muntu ushobora no kugupfira nese inshuti magara besto ni best friend ubwo ni inshuti nyine idasanzwe ikurutira izindi ni wa muntu nshobora guhura n'ikibazo na kimubwe akagomba kugikemura nanjye ahura n'ikibazo nk'ubu nimba ari muri kwa Kabuga ngerageza kumusura uwaba ari umubesto n'ubundi iyo yumvise polisi ihamagaye iti inzovu yaje gusura mama Queen Queen agasohoka yanasohoka akaza kuko hariya muganira ntabwo murenze iminota ibiri ni muraganira akakubwira itenda nkeneye ibi n'ibi ugenda nkurikirana ibi n'ibi nkeneye agasabune nkeneye korogati ukabwira itenda kuwa gatanu w'igitaha nzaza mbikuzane kuva wajya mu buzima bwa mama Queen ntabwo ukijya ku ruhande mu zindi ndangamirwa cyane cyane nk'uko adahari ntumuca inyuma nk'uko adahari sinshobora kubikora ngo mbe nabikora urabona hano atuye hari indangamirwa sinshobora kuzijyamo uzijyamo urehehe enda nshobora kumva ngo ndayishaka nkaba najya igikondo urumva utamuca inyuma muca inyuma hari isezerano dufitanye se erega nta muntu mfitanye nawe kwari babita ngo cy'umurenge twasezeranye wemerewe kujya aho ushaka umugabo ubundi baravuga ngo umugabo ni imfizi itimirirwa imfizi ntiyimirwa buriya ntora nanone ufite ubushobozi wenda uri umukire ufite uburenganzira bwo gutunga abagore batatu wabatunga umwe ukamukubita nk'aha ngaha undi ukamukubita igisenyi undi ukamukubita ibute cyangwa inyamasheke cyangwa ikamera ibyo ngibyo ari inzovu byamubuza kujya mu ndangamirwa n'ubundi kuko uravuga ngo nimba ugiye muri bizinesi nk'igisenyi uzaba uhakeneye umugore uzagenda hari ipantaro yawe uhindure woge nujya ibute nako nuko nujya inyakamembe nebyo ariko ibyo bituruka kuki ku bushobozi wajya Nyamagabe nta mugore uhafite ubwo urihangana cyangwa naho haba indangamirwa ntiwarara wenyine bivuze ngo oke aho ni kuri inzovu wowe icyumvikana cy'indangamirwa nta wayikuza igihe ufite amafaranga mwese ubwo wayimbuza iki wayimbuza oke we rero wavuga ngo yakubuza kurya umuceri ufite amafaranga kuva mwari mwahura we ujya ubona atajya mu bagabo yaranyuzwe uramunyura mama Queen urumva iyo ndi igikondo rwose ngiye mvugisha ukuri iyi nzu arayishyurira ntabwo byamubuza kujya mu gushaka umugabo da ariko iyo azi ko naje hano cyangwa amubwiye ngo nje hano nta mugabo yashaka ubwo araryama nkaza nkakomanga akankingurira ntabwo wari waza gusangemo umugabo hano yahagutanze ubwo uwo mugabo ntabwo amabuye yose namukubita kandi nawe igikondo ari byo wahoze neza yazi ko ngewe iyo muhamagaye nkamubwira ngo ndaje niyo yaba arimo ashobora guhita amubwira ati gira vuba vuba ugende ubwo wenda ahita amubwira ngo sohoka simbizi ariko akenshi ngewe nta mugabo usanga ndaza ngo nsange hano nzovu turasoje gira mesaje usigira abanyarwanda mesaje nasigira cyane nibanze ku rubyiruko urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu cyacu mbone kubwira urubyiruko ntimukajye mu biyobyabwenge ibiyobyabwenge ni byinshi hari inzoga hari itabi hari bya bishinge bitera hari kunywa za mugo n'ibiki n'ibindi nk'ibyo byo byamaye irungi mwarubyiruko ni mwebwe mbaraga z'igihugu cyacu twebwe turakuze nka nzovu ntiwamufata ngo ajye mu gisirikare ariko igihugu cyacu gikeneye abasirikare n'abapolisi kandi ntabwo igisirikare cyacu cyajyamo wa muntu udafite imbaraga rwose mwarubyiruko umwe mukore muvane amaboko mu mufuka mukore mureke kwirirwa muzirera ntakagaruka urakoze cyane dushimiye nzovu watwakiriye hano iwe mu rugo ku buriri bwe niho tuganiriye usanze ntarasasa
sasa nta kibazo amashukara hari ntibagira ibibazo wose hano rugo ntacyo rubuze ubu nujya kugenda uragenda ushaje sasa tugende nta kibazo sasa sasa ibikize uburaharikira gutya dere na karadiyo ahubwo nibagiye kubaza kano kadoka kadobo mugakoresha icyaka aka kadobo urabona hano hanze hano kumubuga haba hari insoresore zaje gutireta izo ndangamirwa ushobora gusokoka bagukubitiwe njyewe niyemeje kwifata aka kadobo kanjye iyo nshatse kwihagarika ntihagarikamo mu gitondo ubwo nazimena nta kibazo ni kugoresha nijoro umuntu w'umugabo nzovu wakwibeshya none dore ni icyuma byose mba mbifite ahubwo amajerekani yanjye haraburangaye ariko arabona ateje amajerekani aka ngaka niko akazi gakora nonese wicaraho ubigenzute uruhagarara ukagira uti na mama queen nawe yakanguka nawe yakenera ni nawe wagasize njyewe sinzi by'agashyiramo simbizi so reka dushimire nzovu cyane ko yatwakiriye hano turi kumwe naho ubutaha ni ugusura abastari bagiye batandukanye tubasaba mu rugo mu ngo zabo tukaganira ubuzima babaho bakaduha ama message ndabizi neza iki kiganiro ntiwabuze message ukuyemo cyane cyane kudatesha agaciro igihe duce ubonye ukareba ukuntu tujera niko tugomba kujya tubigenza kugira ngo ejo bitagucanga ugeze mu kibazo turabashimiye cyane rero imana ibahe umugisha.